Isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nkuko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro. By'umwihariko rero dutangiye icyumweru gishya nk'uyu munsi wa mbere tugira isengesho ry'icyumweru. Mpawe message ivuga ngo abantu bagiye kubona Yesu, ndetse na ugiye kubona Yesu yigaragaje mu buzima bwawe. Ni Yesu gusa uzaboneka, dayimoni aburijwemo. Haleluya. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Mariko ibice 9 umurongo wa 8. Ijambo ryavuga ngo baracyebaguza vuba, ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa uri kumwe nabo. Haleluya, haleluya. Ndagira nkubwire ngo ugiye kubona Yesu. Hari igihe Imana yihisha, ariko hari igihe yihishura. Hari igihe biravuga ngo Imana yacu hari igihe yihisha ariko ikihishura cyangwa se ikigaragaza. Umaze igihe mu bihe Imana uyihamagara igasa n'iri kure, ugasenga bigasa n'ibitinze, ugahamagara bigasa n'ibitinda, ariko ngufitiye ijambo muri kino gitondo, ngufitiye ijambo muri uyu munsi rivuga ngo Imana iragaragaye. Imana iragaragaye ko iri mu ruhande rwawe. Imana iragaragaye ko iri mu buzima bwawe. Kandi numvise imbaraga z'Imana zigutwikira. Ndarimbura buri kintu cyose cyahagurukira kurimbura ubuzima bwawe. Ndananiza buri kintu cyose cyahagurukira kunaniza ubuzima bwawe. Kuko Imana irabonetse mu buzima bwawe. Umunsi Saduraka na Meshake na Abedinego bari mu itanura ry'umuriro ugurumana. Ubwo batahiye kubera Imana bari kumwe nayo, umwami yarabyutse mu gitondo ategeka ko abantu bose bahimbaza Imana ya Saduraka na Meshake na Abednego. Abantu bagiye kubona Imana ikora ibikomeye mu buzima bwawe, bagiye kuyoboka kandi bayikurikire. Irabonetse mu kibazo cyawe, irabonetse mu buzima bwawe, irabonetse mu mibereho yawe. Umaze igihe ushaka Imana, hari ibihe byo gushaka Imana, ariko noneho Imana irigaragaje. Ndasenganye nawe aho uri hose, ndaguhishe mu mbaraga z'Uwiteka, ndaguhishe mu muriro w'Uwiteka. Buri cyakunanizaga cyose, buri cyakurwanyaga lota la mezika ya voli egani mai, Uwiteka byambuye imbaraga. Ndaguhishe mu mavuta y'umuriro mu izina rya Yesu. Ndasengeye umunsi wo kuwa mbere, ndasengeye umunsi wo kuwa kabiri, ndasengeye umunsi wo kuwa gatatu, ndasengeye umunsi wo kuwa kane, ndasengeye umunsi wo kuwa gatanu, ndasengeye umunsi wo kuwa gatandatu, ndasengeye umunsi wo ku cyumweru. Haleluya losapiya fo. Hari impamvu ari wowe nkurikiye. Imana irabonetse mu buzima bwawe, imibereho yawe, mu izina rya Yesu. Ibyakunanizaga nturibwongere kubibona, ni Yesu wenyine ubonetse. Imana y'amahoro iguha umugisha. Kandi niba ari ubwa mbere ukore subscribe kugira ngo tujye tubana buri gitondo mu isengesho. Hari umuntu usengeye ukunda gusharinga iri jambo akaripostinga. Ndagusengeye ngo telefone yawe ugiye kwakira message y'umugisha vuba ahangaha. Ndagusengeye ngo icyakurwanyaga kikuveho. Hari amavuta mashya, hari ubuhamya Imana ikuremeye. Kino cyumweru kizakubera cyiza. Imana y'amahoro iguha umugisha. Wari kumwe na Prophet Ndahimana Claude nkuko bisanzwe. Reka nkubwire ngo nakupenda sana. Bye bye.